Ibaruwa y'agahinda, umukinnyi wa mbere ku isi Lionel Messi yatuye papa w'umubyara uretse kwitaba Imana, yateye benshi mu byamamare ku isi ya rurema bakomeza kumwihanganisha bikomeye cyane, birimo na mukeba w'ibihe byose Cristiano Ronaldo bahora banganiye ikamba ry'umukinnyi wa mbere ku isi, wagize ati: "Nakwihanganisha Lionel Messi bw'agahinda umazemo iminsi ndetse n'abagukunda." Lionel Messi yagize ati: "Mubyeyi wanjye, nababajwe n'urupfu rwawe. Kuva kera cyane mu bwana bwanjye wagiye umerekeza ku masitade agiye atandukanye, unangurisha amakipe menshi agiye atandukanye ku bw'inyungu zanjye. Ni ukuvuga ngo wambereye umubyeyi wanjye ukomeye cyane. Ni kenshi wagiye umbaza niba nzabasha gukina igikombe cy'isi cyanjye cya nyuma. Byaje kunkundira ndagikina. Nifuzaga mu by'ukuri kukigutura nkacyegukana, gusa umubiri wanjye n'imbaraga zanjye byagarukije ku mukino wa nyuma, sinabasha kugitwara ngo nyiguture ikibi cya kabiri nkoretse mu buzima bwanjye. Ubwo buri nyuma y'umukino namaraga gukina nakomeza gutegereza message yawe unyandikira, gusa nkayibura. Nibwo naje kubona ko uburwayi bwawe bushobora kuba bwarafashe indi ntera kuruta uko njye mbitekereza. Uzakomeze kunsabira mu ijuru nk'uko wabikoraga mu isi ya rurema kuva mu bwana bwanjye. Nifuzaga ko nazasoza gukina umupira w'amaguru ubyibonera nk'umubyeyi wanjye unyitayeho kuva mu bwana bwanjye kugeza amagingo aya, gusa ntabwo bibashije gukunda. Gusa nzahora ngukunda mubyeyi wanjye, uruha agaciro ibihe byose." Nkomeze kwihanganisha umuryango wa Lionel Messi ndetse n'abamukunda mwese. Nitwa Generous G Bruce. Hasta la vista, ciao ciao.